Ndabasuhuje bwoko bw'Imana kandi nkomeza kubifuriza ngo umugisha w'Imana n'ukomeze kubana namwe. Nongeye kubakira muri uyu mwanya mwiza twongeye guhabwa n'Imana wo gusangira ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza Joy n'umugisha twongeye kugirirwa n'ubundi. Reka tubanze dusenge hanyuma tujye tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana ikomeye, Mana yo kwizerwa muri byose. Urakoze kubw'uyu mwanya uduhaye wo kongera kumva ijambo ryawe. Ntacyo twatanze ibyiringiro byacu, ahubwo byose byavuye mu mugambi wawe mwiza. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ngwino tuganirize, kuko ni wowe ujya ubasha kumenya ibidufasha muri urugendo. Mukunzi mwiza, ni wowe ujya ubasha kumenya impamvu dukeneye. N'ubundi ngwino wongere utwungure, wongere uduhugure. Mwami Imana, twongere twakire gusobanukirwa no guhishirwa biciye mu ijambo ryawe. Mucunguzi mwiza, urakoze, mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka nongere mbaye ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Itangiriro. Turasoma ibice bitanu, turasoma umurongo wa 22, dusimbuke dusome umurongo wa 24. Haranditse ngo: amaze kubyara Metusela, Henoki agendana n'Imana imyaka 300, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Kandi Henoki yagendanaga n'Imana, ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye. Dusome nanone iri jambo: amaze kubyara Metusela, Henoki agendana n'Imana imyaka 300, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Kandi Henoki yagendanaga n'Imana, ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye. Imana dufashe kandi tugire neza kubwa rino jambo. Twumvise cyangwa se duhuye muri kano kanya, turacyakomeje kuganira ku nyigisho twatangiye kuganira. Ni inyigisho ivuga ngo kuba abizerwa mu maso y'Imana. Nicyo gihe tugezemo, nubwo ibirangaza ari byinshi, nubwo ibigeragezo ari byinshi, nubwo intambara ari nyinshi, ariko ntabwo twagakwiye gucogora, ahubwo dukwiye kurushaho kuba abizerwa mu maso y'Imana. Kabone niyo twahura n'ibikomeye bitandukanye, bite cyangwa se by'ubwoko butandukanye, ariko icyo dusabwa ni uko umunsi ku munsi jyewe nawe turushaho kuba abizerwa mu maso y'Imana, kuko nicyo Imana dushaka. Ntabwo sindigera soma muri Bibiliya ngo mbona ahantu duhabwa konji yuko tuba twacogora, ahubwo umunsi ku munsi biri twereka ko tugomba kugwiza imbaraga z'umutima, twereka ko tugomba kuba turi maso, tugomba kuba twiteguye. Ni ukuvuga ngo rero tugomba guhora turi maso kugira ngo tubashe kuba abizerwa, tukarwana cyangwa se tukarwanya icyo cyose cyatuma tubasha cyatuma tudasabana n'Imana. Kandi icyo nta kindi ni icyaha gisa n'icyaha, ahubwo umunsi ku munsi kurushaho kwakira cyangwa se nabwo ukarushaho gushaka kumenya amakuru y'icyo Imana igushakaho, ndetse n'ibyagufasha mu rugendo. Rero kuba abizerwa mu maso y'Imana nibyo bikwiriye umukristo wese. Ukwiriye kuba uri umwizerwa nk'uko ujya ubasha kuba, niba uri umwana ukaba umwizerwa imbere y'umubyeyi wawe, niba uri umukozi ukaba umwizerwa imbere y'umukoresha wawe. Niko twakakwiye kuba turushaho kuba abizerwa mu maso y'Imana. Kuba abizerwa si ukundi, ni cya gihe cyose twanze ikibi tugakora ibyiza, ni cya gihe cyose duhisemo cyangwa se tufashe umwanzuro wo gukora ibyo gukiranuka, tukanga cyangwa se tugahunga ibibi, icyo gihe tuba tubashije guhitamo kuba abizerwa. Tugenda tubona ingero zitandukanye muri Bibiliya z'abantu bagiye babizerwa. Ufatiye urugero rwiza rwa hafi, ushobora gufata urugero rwa Yozefu. Yozefu yanze kuryamana na muka Potifari, nyamara nta wundi muntu wari uhari, ariko ahitamo kuba umwizerwa mu maso y'Imana. Avuga ati: Imana yo mu ijuru niyo indeba, niyo izi byanjye, niyo nkwiye gutinya kurusha uko natinya umuntu uwo ari we wese. Ahitamo kuba umwizerwa, ahitamo kubaha Imana, ahitamo gukiranukira Imana. Rero Imana ikeneye abantu nk'abo ngabo baharanira kuba bizerwa aho abantu babona cyangwa se n'abantu batababona. Nicyo kintu dukwiriye. Ijambo dusomye ndebera nk'iri risobanuraho neza, ritwereka ko uyu Enoki yabanye n'Imana, agendera n'Imana mu gihe cye yamaze ku isi. Ariko ibyo kugendera n'Imana kwiwe, gukiranukira Imana kwe, byatumye Imana imwimura ajyanwa mu ijuru adapfuye. Bivuga ngo igihe cyose wowe mwizerwa, jya witegura kwakira ibidasabwa uvuye mu biganza by'Imana. Igihe cyose uhisemo kuvuga ngo reka ureke icyaha, hanyuma utegereze gukora kw'Imana, umenye yuko ibyo uzavana muri uko gutegereza Imana bizaba ari umugisha udasanzwe, bizaba ari umugisha wuzuye kuruta
uko wakwakira uvuye mu byaha byo bitaramba kandi burya Bibiliya ivuga ko ingaruka z'icyaha n'urupfu. Ujye umenya yuko igihe cyose hari ibyo wakeruye mu cyaha haba hari ingaruka z'icyaha, ariko icyo igihe cyose uhisemo gutegereza kwakira uvuye mu biganza by'Imana ni ukuri kw'Imana. Imana ikora ibidasanzwe mu bugingo bwawe, kandi Imana umugisha itanga cyangwa se umugisha ibiguhaye ntazindi ingaruka zindi ziwubamo, cyane ko birirwa yuko umugisha Uwiteka atanga nta mubabaro yongeraho, ahubwo ibyo tuvana mu biganza by'Imana igihe twategereje kugira neza kw'Imana, mu gihe twaba yabizerwa mu maso y'Imana tubasha kubona ibyiza kandi biramba ndetse byuzuye n'umugisha utarimo kwicusha. Rero ijambo ry'Imana risomye ku murongo wa 22 wa kino gice cya gatanu hatubwiye ngo amaze kubyara Metusera, Henoki agendana n'Imana imyaka 300. Iyi myaka 300 Henoki yayigendanyemo n'Imana mu buryo budasanzwe, yubaha Imana. Ikintu buriya Bibiliya ihamya cyangwa se ikaturika kivuga burya ndacyubaha cyane, kuko Bibiliya ni ijambo ry'Imana ryuzuye kandi ryuzuye ukuri kutarimo navuga ngo guca ku ruhande. Rero hano bitwereka ko yagendanye n'Imana akiranukira Imana. Hepfo kuri 24 navuze ngo kandi Henoki yagendanaga n'Imana ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye. Uko kugendana n'Imana kwa Henoki byatumye Imana ikora ibidasanzwe. Niwe muntu wa mbere usibye Kristo wenyine, niwe muntu wa mbere wundi wagiye mu ijuru adapfuye. Rero ndagira ngo nkwifurize mwene data kugira ngo usheho uharanire cyangwa se umunsi ku munsi wifuze kumwizerwa mu maso y'Imana, kuko mu kumwizerwa mu maso y'Imana bizaguhesha ibidasanzwe mu maso y'Imana. Imana idufashe cyane. Ndagira ngo nkwifurize ngo uharanire umunsi ku munsi gukiranukira Imana, kugendera n'Imana, kubaha Imana, kubahisha Imana aho waba uri, abantu bakureba cyangwa se batakureba, umenye neza yuko ukwiye kubaha cyane Imana kuruta uko watinya amaso y'abantu cyangwa se watinya aho abantu bakuzi. Imana idufashe cyane. Ndagira ngo dusenge Imana bwa rino jambo, hanyuma turi kumukoresha kutuganiriza, cyane ko ari nawe ubuzi bikwiriye imitima yacu, ni nawe ubuzi icyo yageneye buri mutima wose. Hanyuma icyo ukomoka kuganiriza umwumvire rwose, kuko niwe mufasha twahawe ujye ubasha kudushoboza no kutuganiriza no kutwereka inzira dukwiye kuba ducamo muri uru rugendo turimo rugana mu ijuru. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Kristo kubwa rino jambo duhaye. Ushimwe yuko iyo umuntu agendanye nawe byiringiro bizima ujye ubasha kumuha ibidasanzwe, ujye ubasha gukora ibidasanzwe mu buzima bwe. Turakwinginze kugira ngo muri kino gihe nubwo ari igihe kigoye, ari igihe kigoramye, ari igihe cyuzuye kurangara, ari igihe cyuzuye kudamara, ari igihe cyuzuye ibirangaza bitandukanye, ariko reka duhe kugendera nawe mu izina rya Yesu Kristo. Tubona umugaragu wawe Henoki yagendanye nawe bituma ubasha kumwimura ajyanwa mu ijuru adapfuye mu kuzimu. Ariko turakwinjiza kugira ngo reka muri kino gihe cyacu uduhe kuba bizerwa mu maso yawe mu izina rya Yesu Kristo. Uduhe cyane cyane kugutumbira, uduhe cyane cyane kukwitaho, uduhe cyane cyane mwe mwanjye mwiza kuba ari wowe dushyira imbere kuko twashyira ibindi imbere bidafite umumaro, ahubwo tube mwami wanjye mwiza umunsi ku munsi, haba mu kazi dukora, haba mwami wanjye mwiza mu byo dukora bitandukanye, cyangwa se haba mu ngo zacu, bano dushoboze kugira ngo tubashe kugendera nawe umunsi ku munsi. Urakoze, ndagushimira ubwo rino jambo mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Umugisha w'Uwiteka atanga ukomeze mu buzima bwanyu, kandi mwakoze kuri iki kiganiro. Hari ibyiringiro, ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza. Ndabifuza kugira ngo mukomeze mugirirwe neza n'Imana, kandi rwose umunsi ku munsi duharanire kuba bizerwa mu maso y'Imana, duharanire kugendera n'Imana, kuko tuzabasha kwakira no kwaherwa umugisha mu buryo budasanzwe. Rero Imana ibagire neza muri byose, kandi ikomeze ibabere byose muri byose. Shalom, shalom.